Tukaba twakiriye Kamanda Jacqueline ni umunyamabanga ashingwa inama y'igihugu y'abagore tubahaye ikaze. Murakoze. Turi kumwe kandi na Karenzi Theoneste n'uwarokotse araduha ubuhamya nawe turaje tumwakire mu kanya ndetse muri iki kiganiro turi buze kubana na Honorable Mureshyankwano Marie Rose. Ahangaha iyi mibare uyibonye ubona ko ari akazi gakomeye Madam Jacqueline kuko nimba abantu bari bafite imyaka 19 mu gihe cya Jenoside bafite imyaka 36 niwo muryango uhari kandi nimba bafite ubu bafite ingengabitekerezo no kuvuga ko mu muryango harimo ibibazo bindi byikubitaga ku bindi byari bisanzwe iyi mibare mwebwe ntibatera ubwoba nk'abantu bushinzwe umuryango murakoze cyane mbere ya byose tubanje kubashimira nka RBA mwaduhaye umwanya kugira ngo tuganire ariko dutange n'ubutumwa twibuke twiyubaka dufatanyije n'abandi banyarwanda bose kandi tuboneho n'umwanya wo gukomeza barokotse bihangane batwaze turi kumwe kandi ntibizongera iyo mibare rero mwari muvuze ni mibare ihangayikisha buri wese ariko hari n'ingamba nanone ntabwo twareba imibare ngo idutinyeshe ikiza nuko hari ingamba zo kugira ngo abantu barwanye ingengabitekerezo haba mu Rwanda haba abanyarwanda batuye hanze muri iki gihe cyo kwibuka mwarabibonye cyane turimo dufatanyije n'isi yose ingengabitekerezo rero cyangwa ibindi bitekerezo imigirire imikorere n'imibereho iganisha muri Jenoside ni ikibazo gihangayikishije isi yose ku buryo ntituri twenyine twibaza rero ko mu gihe gito cyangwa mu gihe kirambye dufatanyije n'abandi ibi bintu bizaba amateka none bihagaze bitundi umwebwe nk'abantu mu korana cyane cyane n'umuryango tuzi ko badamu muri mutima w'urugo ni namwe ishingiro hanini ry'umuryango iyo murebye umuryango musanga kuko iki kintu cy'ingengabitekerezo kigihari yangengabitekerezo kwishyiga abana bakurana iyi mibare hari ni ukuvuga ko ingengabitekerezo yagaragajwe mu mibare n'inzego zibifitiye ububasha ntawahakana ngo ntayihari gusa nanone igiteye imbaraga ni uko nta mwanya w'ingengabitekerezo uri mu Rwanda dufite gahunda za Ndi Umunyarwanda gahunda ya Ndi Umunyarwanda mu mashuri mu nzego zitandukanye mu buzima aho dutuye mu kagari mu mudugudu tugira umwanya wo kwiganiraho no kwigaruka inshuro nyinshi rero igituma buri ikintu kigira imbaraga kigafata intera nuko kiba cyahawe umwanya kigahabwa ijambo kigashyigikirwa iyo ngengabitekerezo rero kuko hari gahunda za leta hari Ndi Umunyarwanda hari gahunda z'ubumwe n'ubwiyunge zisanzweho twese turimo ni ukuvuga ngo nta mwanya ifite ikibi ni uko byaba ari ibintu bifite umwanya biherekejwe hari gahunda yo kubiteza imbere ariko kuko hari gahunda yo kuyirwanya twivuye inyuma dufatanyije n'abandi nibaza ko ingengabitekerezo mu gihe bizarangira reka twakire rero na Honorable Mureshyankwano Marie Rose tubahaye ikaze imibare hano turi kubona ko ikibazo cy'ingengabitekerezo mu cyegeranyo cy'ubugenzacyaha abantu bari hagati y'imyaka 19 ubu bari mu myaka 36 45 inarenga ni nabo babyeyi bari bafite ingengabitekerezo n'ubu nibo bari gukurikirana ubu ngubu mwebwe nk'ababyeyi mubibona mute mu muryango aba bantu barimo benshi bafite ingengabitekerezo bagenda bashyira mu bantu ubu ngubu murakoze cyane nk'uko mwarimu bivuze kuko iriya mibare igaragaza aho ingengabitekerezo ya Jenoside yibanze muri iki gihe ariko buriya nta nubwo bitangaje kuko buriya ingengabitekerezo ya Jenoside yigishijwe imyaka ingana kuri irenga kuva muri za 59 kugeza 94 ni ukuvuga ngo yigishijwe igihe kirekire bivuze ngo rero ababyeyi abayigisha abana babo hari abakiriho hari abakiriho n'abatakiriho hari abo basize bayigishije bakiriho nicyo gituma rero imbaraga tugomba kuzishyira mu muryango nagomba gushyirwa imbaraga buriya abanyarwanda baravuga ngo ukureza umwana niko akura ngo igiti kigororwa kikiri gitoya iyo umwana wamutoje umuco mwiza arawutora iyo umutoje urukundo ararukurana iyo umutoje kuba n'abantu arabikurana
rero mu muryango haracyari kibazo nkuko mubivuze ntabwo umwe n'ubwenge tugeze kuri tugeze ku kigero cyiza ariko nanone ntabwo birakemuka burundu haracyari mu bibazo rero ikibazo kiri mu muryango ari cyo gituma ababyeyi bose yaba umubyeyi w'umugabo yaba umubyeyi w'umugore ndetse yaba n'urubyiruko abantu bose bagomba gushyira mu imbaraga mu kwigisha duhereye ku muryango aho bita ngo kwishyiga hari ingengabitekerezo yo kwishyiga ni bya bindi umwana abwirwa niba umwana yicaye mu rugo iwabo ari kumwe n'ababyeyi be ni bya bindi ababyeyi bamubwira ni bya bindi ababyeyi bamutoza ni kwa kundi bamubwira iki n'iki uko bamutoje nyine ni kwa kura tugomba gushyira imbaraga rero ni ukwigisha duhereye mu muryango ababyeyi bakabanza bakabyumva urubyiruko rukabyumva ibyo byose nidufatanya ndizera ko ingengabitekerezo ya Jenoside tuzayirandura murakoze reka none tugende muri studio yindi hamwe na Yvonne yego nkuko bivuze rero muri ino studio turi kumwe na Karinzi Theoneste yarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ariko kuri ubu ni umubyeyi tugiye kuganira niba bishoboka yuko ababyeyi bashaka kuganiriza abana ku mateka y'u Rwanda cyane cyane ya Jenoside yakorewe Abatutsi bakababwira hatabayeho kubogama ku ruhande urwarirwo rwose kandi abana bakayumva nabo bakayafata nyine uko ari nk'amateka nyine y'ukuri tugwaye kaze Theoneste murakoze yego uwarokotse Jenoside ariko kandi uri umubyeyi ufite abana bagira amatsiko ashaka kubaza ababyeyi bawe bari hehe se we nta papa ufite se we nta mufite ubasobanurira gute ubaganiriza gute kugira ngo iyo mibare turimo kubona ya mini juste ikomeze kugabanuka ndabashimiye ngira ngo ahari ndaza kugerageza kubihuza n'insanganyamatsiko y'umuryango nkuko mumbazanye nk'umubyeyi nabyita amahirwe cyane nabyita ibyago ariko bikabamo n'amahirwe kuko nge nagize ibyago byo kuba mu muryango wari wahuye n'ingaruka zijyanye wahuye n'ingaruka za Jenoside birumvikana wazize Jenoside ndetse mu kubyiruka kwanjye Jenoside bayifite imyaka 16 ifite imyaka 16 ariko kuva amenya ubwenge mu gukura kwanjye sinavuga yuko ikibazo kirebana n'amoko ari nayaganishije kuri Jenoside n'urwango sinavuga ko nari nkizi neza ku myaka kuyo myaka nari mfite kandi ntabwo nakibwiwe n'ababyeyi ahubwo nakibwiwe n'ibikorwa nakerekagwa n'ibikorwa byakorerwaga ababyeyi kuko wenda mpere nko muri 90 data na bandi baturanyi benshi barafashwe bafungwa nk'ibyitso wenda ntabwo nashoboraga imibandire y'ababyeyi uyu munsi n'imibandire y'ababyeyi ya kera bisa nkaho binyuranye mu gake kuko kera ababyeyi bagiraga igitsure kinini ku buryo kubaganiriza ibyo ari byo byose bitari byoroshye ariko hari ibyo waboneshaga amaso hari ibyo nashobora kwisobanurira hari n'ibyo nabwirwaga n'abandi ariko nk'ibyo bikorwa byo gufunga umubyeyi wawe ukiri umwana bakamufata hakorera nari impari hari ku ishuri baramufata bamushyira mu modoka bagenda bamukubita anjugunyira n'ifunguzo arambwira ati uzihe mama ubwo rero byatumye ngira amatsiko yo kumenya ngo ese arazira iki ubwo rero wenda nihuse gatoya bigeze mu gihe cy'amashyaka menshi nari ngeze mu gihe cyo kujya muri secondaire cyangwa mbere yo kujya muri secondaire hari ukuntu umubyeyi akubwira ukumva ko uburenganzira bwawe butangana nk'ubw'abandi akubwira ati ko mbona utiga ngo uvunike ntuzi ko udafite amahirwe angana nk'ay'abandi okay ntabwo yavugaga muri aya magambo ariko nicyo byari bisobanuye kuvuga ngo uziga prive niba umututsi uziga prive cyangwa nugira amahirwe uza cyangwa habayemo na ruswa n'izindi nzira zindi zakoreshwaga ariko mu by'ukuri no mu mirere n'uburenganzira bw'abana ntago abana twanganyaga uburenganzira natwe twari tubizi ndetse n'amagambo twabwigaga n'urungano rwacu nayo yabaraga ari amagambo navuga yuko ari mu rwango kuko twari cyane ko baduhagurutsaga mu mashuri twari tuzi neza abatutsi twari tuzi n'abahutu ngereraho nize nta nubwo navuga ko abahutu aribo bari benshi abatutsi nibo bari benshi ariko njya nibuka ko tugeze kujya dukina n'umupira urumva aho biba bigeze ku rugero rw'umwana wiga muri primaire aho mukina umupira
sinabyita ishyaka ahubwo habaga harimo mikino twasinabyaye mu byukuri nko kuvunana kugira gute ariko byagaragara ko ari uguhangana navuga yuko rero na testinze mu buto bwanje na testinze urwango ndetse runangiraho n'ingaruka zikomeye kuko nahaburi mu ababyeyi bose n'abavandimwe bose sigara ngenyine ubwo rero na nyuma ya Jenoside wenda nihuse gatoya na navuga ko narezwe na community ariko itandukanye niyo nari mvuyemo ndetse nabyita ko naje no gukora umurimo ya gisirikare ariko nkumva mu byukuri nkubwije ukuri nari ndakashye naye nababaye ariko ikikwereka ko wenda imiyoborere irebere y'ubuyobozi bitandukanye hari nk'uwakega ko ari cyo nashobora gukora ariko hari nko guhorazaho ijisho kugaragaza ko wenda uburyo kwe kwitwara kutagwe guhohotera umuntu ari wese kutagwe kugera gute kandi byo ndabishimira njya nibuka icyo gihe nakundaga nko mu 96 najyaga numva indirimbo zirebara no kwibuka zikanambabaza cyane ariko nkumva zirimo amagambo navuga ko akomeza yari bankindirimbo nyanya amanyamibwa najyaga numvuga ngo mana ndinda umutima w'urwango ndetse ndinde kwihorera hari n'indirimbo najyaga numva z'abandi bahanzi bandi wenda nka bamibiriza avuga ati urwanda rwacu ruduteza amaboko ruradukeneye ukumva yuko ugomba gutanga uwo musanzu wawe ku gihugu kuri sosiyete kugira ngo rwa rwango twanyuzemo rwa tugize kajurite twabe nge navuga ko nabaye kajurite w'urwango kuko ugahabwa n'indi identite kuko kurokoka jenoside ntago byari identite yacu uyu munsi rero n'indi identite yongeye kubyo kumazina dusanganywe iyo umuntu ajya kwidentifiye neza aravuga ati kanaka warokotse jenoside okay. Mu byukuri ni ikintu tugendana nta nubwo bidusaba kuba mw'iminsi yo kwibuka ya minsi jana ivugwa ibuka ni ikintu udashobora guhunga mu buryo bwa ariwo bwose haba mu byishimo haba no mu bibazo haba no mu byiza buri gihe navuga yuko ni nk'igicucucucu cyawe ni umubabaro ukomeye birumvikana ariko uwo mubabaro ushobora kubustinga ukawuvanamo imbaraga zituma ushobora gukomeza kubaho ari nabyo mu by'ukuri nasaba uwarokotse wese kugira ngo ako gahinda ibyo bintu bikubere energy ukomeze ku bigutwaze kugira ngo ugere ku ntego yawe uyu munsi rero nanjye mfite umuryango mfite abana bane ndashima Imana cyane ntabwo rero wenda imirere yabo ibyo bibazo ni ibibazo bibazwa buri munsi wasura aho mwari mutuye arakubaza tese wenda n'urugero najyanye n'abana arambaza tese mwari mutuye uti hariya ukabereka aho ngaha agasanga ni ibihuru akakubaza tese none sinzu yagiye hehe urumva ibibazo biba ari byinshi mu buryo bwa buri munsi ngira amahirwe yo kugira amabukwe nawe warokotse jenoside ariko nawe umugabo wishwe na jenoside ubwo rero yadusuye cyangwa tumusuye abana barakubate se wowe uzasura mama wanyu ryari cyangwa uzasura papa wawe ryari ni ibibazo rero navuga yuko utabona aho uhungira ariko uganira n'abana barakubaza ati se babishe bari hehe cyane ko ngiye kubwa amahirwe nkora mu butabera nkahura n'ibyo bibazo buri munsi abana bakabazi n'akazi nkora abana rero bavuga ati se papa aba bantu bakwiciye abantu bite byabo nkabwira nti abantu batwiciye abantu barahanwa bamenyekanye barahanwa barakurikiranwa kuko wenda nabyita amahirwe nyine kuba nkora mu butabera nkagira naho mpurira no gukurikirana babigizemo uruhare
ubwo rero ngerageza kwasobanurira yuko icyambere igikorwa twakorewe cyo ni kibi icya kabiri kirahanwa buri muntu mwiye ko ikintu ari icyaha kandi gihanwa nuko uvuga ngo na baravuga ati uwagikorore wese yahanwa aho nukurebana na wenda n'amategeko ariko ibirebana n'umuco urabwira uti imigirire myiza imigendere myiza na hagati yabo guhutazanya no kugira gute ukigisha abana mu buryo mu byukuri bubaha ubumuntu bubaha ubumuntu kandi ukabereka yuko cyane ko ngiye wenda amahirwe baracyari n'abatoya harimo bakiri batoya ukabereka yuko mu buzima bwabo bakeneye inshuti kandi inshuti bihitiyemo ukabaha bravo ukavuga ati nta kibazo inshuti zanyu mugomba kubana nazo kaganira nabo wenda suje ya Jenoside ni suje ikomeye kuko iteye na emosiyo hari ibyo tutavugaho hari ibyo tutavugaho umva imwana kiri mutoya umubwira ko umuntu wapfuye yagiye mu ijuru kubirebera n'imyumvire kensha cyane ko atumva yuko harimo no kwicwa akeka ko umuntu yapfuye ariko kwicwa ntago biza kenshi urumva ntago ibitekerezo byabo biba biri spontane nabyita ntago biba bikurikirana mu birebana nibyo bintu ngo bakubaza ibazo byinshi mwana ukwiye kuganirizwa yabangana iki kugira ngo amenye amakeka kuko hari nka mwana ushobora kukubaza se aba bantu babiciraga iki wamusubiza iki ubwo wahera ku kiye kigero kugira ngo uganirize umwana amateka nk'ayo ngayo adakura n'ingengabitekerezo wenda nta imikorere yanjye siyo y'abandi ntekereza yuko ahubwo byabana byiza abantu bahawe ubumenyi abantu bakora ubushakashatsi ariko umubwira nk'ubu ngubu ngiye nk'aho tugeze tuganira ibirebana n'amazina ndetse n'amashusho kuko nagize amahirwe yo kubona amashusho amafoto ukababwira ibirebana n'amazina urumva abana bakubaza za anniversaire n'ibindi izabo bana bigatuma nyine ubitekereza ariko hari ibyo ugomba kumuganiriza kumuganiriza yuko bazize uko bavutse apparence physique ko ariko bazize ariko biragoye nanone kuyisobanurira umwana kuko bisaba yuko usubira inyuma muri Jenoside bakubaza ababishe se ababishe nibande baba ati ntagara abantu baturutse kure ni inshuti zacu na abantu twari duturanye na abantu twabanaga mu buryo bwa buri munsi ariko ukamugerageza no kumubwira yuko ababikoze babihaniwe ukamwereka yuko babikoranye ari urwango rwabibakoresheje ukamwereka yuko ari ubugome birumvikana kugira ngo nejo hatazagira undi ubibakorera cyane nako hatazagira n'ubikora nawe kuko kenshi bitera si Jenoside iragoye cyane ariko ni ukwereka abana yuko njye mbabwiza ukuri nkababwira nti cyakoze wenda bwoko abatutsi abahutu nta nibyo banazi bo ariko ugerageza kwerekana ko ari groupe hamwe n'imiryango yanyu wenda mwari mwanzwe aho ngaho mwari mugize mute ofira mezire wenda umuntu azagenda kugira kubasobanurira bitewe nabo n'ibibazo babaza urakoze cyane Tonest ariko Madame Jacqueline urumva usije Jenoside kwiganiriza umwana ukiri mutoya ni ibintu bigoranye kugira ngo umwana abashe gukura ameze neza bisaba ko ababyeyi be aribo bagomba kuba bamuganiriza bamwerekana urugero rwiza hato atazajya kuri YouTube agakoraho ibintu atazakurikira hirya no hino kumva akifatira ibintu bye mwe mukorana gute n'umuryango kugira ngo mwe bari uwo mwigisha cyane muhe imbaraga donc abantu bakuze aba bana baba mu muryango kugira ngo babashe kumenya ko bagomba kumenya ibyo bagomba kuganiriza abana kuganiriza abana ni inshingano ya buri wese uhura nabo ariko by'umwihariko nka Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango n'Inama y'Igihugu y'Abagore nkorera ubu muri iki gihe hari gahunda zitandukanye dufite abafatanyabikorwa nibura
hari na za gahunda zo guherekeza abana kuva umwana akiri muto muraboneza gahunda zo gushyira abana mu bigo mboneza mikurire y'abana bato hariya na hantu umwana bari kandi akurira neza mu mutekano bamwigisha ibijyanye n'ikigero arimo haba mu bitekerezo gukina uko akina nabandi uko aganira umwana agatangira atozwa no mu bigo by'amashuri rero ibigo by'amashuri birimo birakora akazi keza gutoza abana umuco w'amahoro n'ubworoherane n'ubumwe n'ubwiyunge kusanga n'abana bavuye ku mashuri bakubwira ati turi abanyarwanda cyangwa niyasomye ibintu ahantu akavuga ati abahutu n'abatutsi ni ibiki turi abanyarwanda ugasanga umwana agize iyo reaction ni ukuvuga ngo ibitubona Jenoside n'ingaruka zayo muri nka za 59 bica abantu bica abatutsi byari ibintu bisa nkaho bitangiye byari nko kugerageza Jenoside niba ariko navuga ariko nyuma yaho habaye uburyo buri systematic bwo gutoza abantu ingengabitekerezo ya Jenoside no kuyitegura ibyo bintu byabereye mu rugo mu muryango barabiganiraga ariko nk'abana biga no ku ishuri hari uburyo bwo kubatoza hari indirimbo babiririmbamo hari ukubahagurutsa mu ishuri bakabaza umwana ngo we uri umuhutu cyangwa uri umututsi mbese byari bwari uburyo buri systematic bwari uburyo bwo kubaho rero muri iki gihe kubera izi gahunda zihari zo kurinda umuryango muzi neza ko n'itegeko nshinga ryacu rivuga ko umuryango ari ishingiro kamere y'imbaga y'abanyarwanda kandi urindwa na leta rero hari gahunda hari na n'uburyo bwa administration bwashyizweho mwarimu bajije ibyo kurinda umuryango hari urwego rushinzwe abana hari inama y'igihugu urubyiruko bariya bose ziriya nzego zose ziherekeza umwana akiri muto bikazamugeza ku bukuru kandi bimutoza indangagaciro na kirazira z'umuco nyarwanda bimutoza amahame rusange y'abantu n'ubumuntu noneho umwana akazavaho akaba umuntu mukuru afite impamba ifatika yo kumugira umuntu igihugu gikeneye umuntu urimo ubumuntu kandi wuzuye haba mu bitekerezo haba no ubumuntu busanzwe twibaza ko iriya nzira ari inzira yo gutuma noneho tuzabona abantu beza abanyarwanda babereye igihugu bazira ingengabitekerezo ziriya ni nka mekanizimu ziniba ariko nazita zo kugira ngo ntabwo twabifata ko bizikora cyangwa ngo tuvuge ngo ubwo tubyanze birahagaze ubwo biri mu mategeko biri mu mabwiriza biri muri politike bizahagarara ariko urabona ko hari ingamba hari inzego zibikoraho umunsi ku wundi biriya rero ni ukukwereka imbaraga igihugu kiba cyashyizemo nubwo honorable yigeze kubivugaho ko ni ibintu byatojwe igihe kirekire kugira ngo rero bive mu bantu ntabwo byonyine mu muryango honyine byashoboka gukosoreka hagomba kuba mu muryango twababyeyi tugakora inshingano zacu tugatoza abana neza ariko no ku mashuri bagasangayo bwa butumwa ya message akaba ariyo twese tukabakoherent mu rugo ntibavuge byiza ngo nihagera handi bumve ibindi tugahererekanya bikaba uruhererekane kuva umwana akiri muto akiri muri ECD akazamuka akazagera mu ishuri akazaba urubyiruko akazagendera muri uwo murongo kugeza nawe ari umubyeyi agatoza abana za ndangagaciro nicyo kirimo gukorwa kandi kizakomeza honorable yirebye rimwe na rimwe mu rubyiruko usanga hari abana baranavutse nko muri 2023 situation itangiye amahoro atangiye kugaruka ariko ugasanga afite ingengabitekerezo ukibaza se abikuye hehe umwana utarabonye Jenoside umwana utarabibayemo ukibaza ababikuye hehe ku buryo ashobora kugira ingengabitekerezo iri ku rwego rwo hejuru nakose cyane aho ngaho umwana nk'uko mwana wavuze wavutse nyuma ya Jenoside cyangwa se n'uwavutse muri Jenoside uriya ntango azi Jenoside cyangwa uvutse nyuma yayo iyo agaragaye ingengabitekerezo byanze bikunze abayayikomeye mu muryango abayayikomeye mu muryango abayikomoye ku babyeyi se cyangwa se kubamurera cyangwa se muri sosiyete mu muryango mugari nk'uko executive SNF yaramaze kubivuga ashobora no kuyikomora aho yiga mu bagendana byose kuko uwo mwana
ashobora kugira ingengabitekerezo nyine kubera ibyo yumvanya abantu kandi kuko byaragaragaye iyo turi kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi bigenda bigaragara ko hari abana kuko bavuze muri Jenoside cyangwa se nyuma yayo bagaragarwaho n'ingengabitekerezo ya Jenoside hari ni ana kese duheruka guhura nayo muri Sena dusuzuma raporo ya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge aho baduhaye urugero rw'umwana umwe wagize ingengabitekerezo ya Jenoside igira naho yica warokotse Jenoside ngo ni muri Nyanza niko batubwiye ariko byaje kugaragara ko uwo mwana yayikomoye ku babyeyi be yari afite se wakoze Jenoside yakorewe Abatutsi wagize uruhare muri Jenoside wishe Abatutsi aranafungirwa Jenoside ariko ngo aza kwirega yemera icyaha cyangwa niba nibuka neza abanza yararangije igihano ariko uko atoza umwana amubwira ngo baratubeshyeye nta kutabwiza umwana ukuri bakomeza bayimucengezamo ngo uwo mubyeyi bari baturanye ari we wamufungisha amubeshyera byaje kurangira rero uwo mwana ntabwo rero ikiri umwana yarakoze birumvikana ariko turamubara nk'urubyiruko wenda kandi ko mwita umwana byaje kurangira ngo yicwe wacitse ku icumu birangira anakatiwe igihano cya burundu icyo navuga rero kuri icyo cy'abana bakiri batoya batabonye Jenoside bashaka kugira ingengabitekerezo mu by'ukuri urwo rwango iyo ngengabitekerezo bashaka kuba bayitewemo n'ababyeyi babo ababarera abo bana muri sosiyete birakwiye rero ko umuntu wese kawe na mpere kubana bari abantu bwabo nubwo wenda umwana muto ya nabishyira ku babyeyi uruhe narushyira ku babyeyi ngo mugenzi wange yaramaze kubivuga ababyeyi tugomba gutoza abana umuco w'urukundo tukababwiza ukuri yabivuze neza tukababwiza ukuri ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi tukibuka icyo basobanuye cyuko bayitojwe ariko cyane cyane tukanibutsa ko habaye ubutegetsi bubi kuki gihugu cyacu kigeze kugira ubutegetsi bubi ubutegetsi bubi bugatoza abanyarwanda urwango bugatoza abahutu kwanga Abatutsi bikagera naho habaye Jenoside yakorewe Abatutsi kwanza kubwiza abantu kuri icya kabiri kubatoza urukundo tukabatoza ndi umunyarwanda umwana agakura azi ko ari umunyarwanda atari ikindi cyari cyo cyose nibwira ko ibyo ngibyo nitubikora twese dufatanije bisaba ubufatanye Jacqueline yavuze neza zafatanye bwa buri wese birahera mu babyeyi bigere mu muryango mugari kuko niba ngiye mfite umwana nkamubwiza ukuri umugabo wanjye akamubwiza ukuri abo mu rugo bakamubwiza ukuri ashobora guhura na nyirasenge akamubwira ibitari byo ashobora guhura n'undi mwana bakinana umupira cyangwa birirwana akamubwira ibitari byo niyo mpamvu mvuze ngo hakenewe ubufatanye bwa buri wese kugira ngo abana b'u Rwanda barerwe bumve ko ari abanyarwanda bumve neza gahunda ya ndi umunyarwanda guhera bakiri batoya babikurane bazakure bumva ari abanyarwanda ariko iyo bigaragaye rwose ku mwana ukiri muto ku rubyiruko ku muntu wavutse muri Jenoside cyangwa nyuma yayo byanze bikunze abafite ahandi hantu yakuye iyo ngengabitekerezo yaba iwabo mu rugo ku babyeyi kubamurera yaba mu babana yaba no mu baturanyi ndetse n'ahandi ahura n'abandi ahura nabo mu buzima busanzwe murakoze wenda kugira ngo ibone asubire kuri Theoneste ku buhamya n'ibindi bibazo ndashaka kumenya Theoneste hari ibintu wavuze ngo mu mashuri ngo bahozaga kwiga bakubwira tuzajya kwiga muri prive kubera iki mwangaga kwiga muri prive kandi tubona prive amashuri yigenga akomeye rimwe na rimwe natanga ubumenyi bukomeye ku kimwe mwumvaga mudashaka nimba babohereje mutayajyamo murakoze ubundi buriya si icya mbere yarahenze ababyeyi ntibari bayashoboye bose icya kabiri ntabwo wajyagamo kuko ari uguhitamo kwawe abenshi bajyagamo kuko nta bundi ariyo nzira yonyine yari isigaye kuko niba mutanganya uburenganzira ku isoko cyangwa ku mahirwe y'uburezi nk'abana cyane ko reba nawe kuba wakwandika ubwoko twagitaga fish signalitique ku ifishi ituma wemererwa gukora ikizami mu by'ukuri numva hari ibindi bikwiye kuba bigaragaraho hakwiye kuba wenda hagaragaraho amanota hakwiye kuba hagaragaraho imyaka hari na identite y'umwana nayo ikwiye kubigaragaraho ariko mu by'ukuri ubwoko wibaza muri secteur academique cyangwa muri mu burezi ukibaza icyo ubwoko buje gufasha ukumva ntucyumva mwakoreshaga code se mu kwandika ubu bakiraho code ku buryo umuntu atamenya wakoze ikizamini mwewe ntago ibyo byajyagaho ntago mbyibuka neza ariko
nta code zajyagaho kuko hari byari bifunguye byari nabyita ko byari byari bifunguye rwose ubwoko ndetse bagutumaga indangamuntu y'umubyeyi kugira ngo bamenye neza koko ko ibyo wanditse ari ukuri umwarimu amenye neza ko ibyo wanditse ari ukuri ubwo rero niba mugiye mu kintu mutanganya amahirwe niyo wajya mu kiza kiruta cyakindi ndavuga wenda niwajya muri privé privé wajyamo kuko wayihisemo ariko yari henze yari vunya ababyeyi ari nabo bafite n'imirimo mibi kuko batari bafite n'amahirwe narone kubirebana n'akazi angana mu byukuri navuga yuko kirebana n'ivangura cyageraga ingaruka kuva ku mubyeyi kugera ku mwana ndetse no kugera ku mutungo tugarutse ku bijyanye no kuganiriza abana cyane cyane mu muryango watubwiye yuko genocide ari ingingo izana amarangamutima kuko kwivugaho birakomeye biraremereye rimwe na rimwe binagora uwayibonye kuyivuga kuyivuga uko bimeze cyane cyane nk'iyo umwana akiri muto uyu mwana niba agera ku ishuri umwarimu nawe bari bamwe mu barimu twaganiriye n'umuyobozi nshingwabikorwa Senegal atubwira ati abarimu bamwe nabo bavuga ko bafite ubumenyi buhagije kuri genocide niba uyu mwana agera ku ishuri akaba atabona ubwo bumenyi buhagije kuri genocide mu byaka bafite amarangamutima yo kumuganiriza ku byamubayeho cyangwa se kuko yarokotse genocide ubona bitaba ari imwe mu imwe mu cyuho gishobora gutuma amateka yibagirana cyane cyane wije hasi ikiri ntoya wenda kwibagirana byo ntabwo yakwibagirana kuko ni nk'undi muntu uri muri wowe kwibagirana kuba yikorewe byo ntibishoboka ku bana bakiri bato ariko ku bana kuba badashobora kwihabwaho amakuru asa cyo cyabari ikibazo ababyeyi ubwayo niba tutabaha amakuru asa kandi ari nabyo biza kugira ingaruka zigaragara muri sosiyete bitewe n'umutwaro buri wese yikoreye abarokotse genocide twikoreye umutwaro uremereye cyane kandi twahawe n'abandi abayigizemo uruhare nabo bikoreye umutwaro nabo utaboroheye ariko biyikoreje icyo numva ari cyo dukwiye kubwira abana dukwiye kubwira abari bo bose kugira ngo twirinde yuko buri mwana wese ari umwana wabonye safunze nk'ibyo honorable yaramaze kuvuga akumva yuko nawe ni victime koko w'ibikorwa w'umutwaro umubyeyi yishyize ku mutwe umubyeyi numva kwiye kumubwiza ukuri ko ari nako akafata ngewe ibyo ndimo nibyo nageze mu ruhare natwe bacu turabwira tuti ibyo turimo natwe wenda ni umutwaro uremereye twe udashobora no gushyira no ku mwana udashobora no kwegereza n'undi muntu wari wese ngo wumve kubwira abana rero ikintu cyakugize kajorite ikintu kikubabaza kingana gutyo ntekereza ko nta warokotse wabitinyuka ntekereza ko nta warokotse watinyuka kubwira umwana akamwigisha urwango azi ko ari wo mutwaro azi ko ari cyo cyatugize kajurite mu by'ukuri gusa nta nubwo wamwigisha kuba victime ngo agende ateza amaboko ahubwo umubwira ko uburenganzira cyane ko nawe igihugu kirabidufasha uburenganzira bwe bungana nk'ubw'abandi nta mahirwe arusha abandi akwiye gukora akwiye mu by'ukuri nabyita ukamuha uburere bushingiye definisiyo wenda y'ubupfura bujyanye n'icyo sosiyete imukeneyeho n'icyo sosiyete nyarwanda imukeneyeho ariko birakwiye yuko haboneka curriculum ababyeyi benshi iyo baganiriza abana babaganiriza bitewe na eta barimo uko biyumva muri ako kanya ashobora kuganiriza mu gitondo akakuganiriza amateka y'ukuri ariko wenda nyuma ya saa sita bitewe n'ibyo abonye bimugaruye muri mu bihe byashize akaba yakuganiriza ibindi wenda bitangana n'imyaka yawe uku kuba abana barimo barahabwa amakuru adasa ari uwo honorable amaze kuvuga wabibwe mu rwango hakaba n'undi utarabibwe mu rwango uyu natangira kumubwira inkuru z'iwabo undi nawe akamubwira inkuru z'iwabo influence nini izaba ku mwana
umubwira uti nubundi nibe mwabiteye ni mwabiteye imbe byagenze gutya na gutya haba hari uburyo ababyeyi bashobora ku niba navuga gushyira hamwe kugira ngo baganire ku bagire common understanding ibintu bagomba kuganiriza abana ntekereza yuko no mu buzima busanzwe ntaga imiryango iganira bisa ariko bigira ingaruka ku mwana wenda nk'umuryango wakuriye mu rugo rw'amakimbirane urumva umwana agomba kubigiramo ingaruka n'umwana ari wakuriye mu rugo rw'umwereka yuko wanzwe wagize gute mu byukuri ukwe guhisha ntago kwe guhisha umwana ariko kwe kumurinda ikintu cyose cyamukomeretsa ikintu adashoboye kwikorera kikaba cyawe hanyuma ukamusubiza nk'ibibazo cyane cyane nk'ibibazo nkanje navuga ko tubana mu birebana ni yakubajije ikibazo urakimusubiza nta bundi busobanuro wenda ntago bajya kure cyane ariko uko bagenda bakura urumva ntago akoreza nyine umutwaro umuntu adashoboye hari igihe kizagera nawe akazagera mu bushakashatsi agatangira gukora research kuri genocide agatangira gukora ubushakashatsi kuri genocide noneho yagera ukamubwiza ukuri aho ni naho agomba kuzamo ukamubwira ati ubwoko ujya mu myaka muri 59 ukajya mu bindi ariko ku kigero cya buri mwana hari umutwaro udakwiye kumwikoreza nk'umubyeyi we yego madame Kamanzi ari byo Theoniste amaze kugarukaho byo kuganiriza abana wanagarutse kuri gahunda zitandukanye no habya zigarutseho zandi umunyarwanda gahunda z'igihugu izi gahunda z'igihugu nibyo nibyiza zirakora turazibona mu bigo by'amashuri mu nsengero mu nama z'imidugudu kwa kundi twabagaturangije umuganda ariko se iyo mukurikiranye neza musanga iyo abana bageze mu rugo koko bino bintu birakurikizwa yende cyo twavuga nuko iyo hari umurongo w'igihugu buriya ubufite uburemere niyo mpamvu nibi tuvuga byabaye bibi kugeza kuri genocide yakorewe abatutsi nuko igihugu cyari kibishyigikiye mu rugo buriya byari byahawe umurongo genocide irigishwa abantu bigishwa uburyo bazabikora bw'imyaka miremire haba ni nka strategic plan zizahererekanyije kuva muri 59 kugeza muri 94 urumva icyo gihe hari mechanisms hari uburyo hari administrative structures zibishyira mu bikorwa umwana no bakamu mu rugo ibyo baganira niho biganisha ku ishura aho ari aho bakorera urumva ko no mu nzego z'imirimo abatutsi barahezwaga ntibahabwa amahirwe angana nk'abandi so aho hantu hose urimo urategura urimo uraremamo umuntu ikintu urimo uramubibamo imbuto kandi igenda ikura uko na wakura urumva rero muri iki gihe nabyo kumenya ngo ntabwo bibera mu rugo cyangwa birahabera niyo byahabera ariko niburiyo confusion hari n'abana ngira ngo abagiye mwitabira cyangwa mukurikira za youth forum abana bavuga atari ko ababyeyi baradutera confusion aba babyeyi baratuvangira hari n'abana bavamo urubyiruko bakavuga ati ibi bintu twumva bitandukanye na gahunda tugomba kujyamo kuko mu by'ukuri ari nk'ababyeyi bashyira mu gaciro ukwiye kuba wigisha umwana ikintu kizamugirira akamaro waba uhari waba utanahari ukamwigisha amahame mpuzamahanga cyangwa rusange atuma b'umuntu aba umuturage w'u Rwanda ariko ashobora no kuba n'umuturage w'isi ingengabitekerezo murabona ko iganisha mu byaha mpuzamahanga cyangwa international crimes na terrorism ni ibyaha isi yose yahagurukiye kubyigisha umwana wawe rero we mubyeyi ubumuhemukira kuko hari utanahari ibi bintu muhaye ni bibi cyane bishobora kumugiraho ingaruka nk'ubu reka dufata ingero batangiye kwigisha ibya genocide abantu babyitabiriye ubu ngubu wenda dufashe bariya bayishyize mu masterminders ba genocide bariya abantu bayiplaninze bayitekereje bakayishyira mu bikorwa abenshi bari mu myaka mikuru abacurabwenge ubu abenshi bari mu myaka mikuru ariko baranafunze ababashije gufatwa barafunze ibaze nawe gusaza wenda utari kumwe n'abana bawe n'abuzukuru ngo uburi mu muryango wumve bagushagaye bakwishimiye bavuga ibigwi byawe
none ataha baguherekeze nutabaruka bavuga ibigwi ukaba uraho ngaho kirwana n'imanza ibi bintu dukuye kubibona nkaho nuwaba afite agifite uwo mutima akavuga ati ibi bintu nta nyungu tubifitemo yaba ari umuntu ku giti cye yaba ari igihugu n'isi yose nta nyungu kuri ibi bintu rwose abantu babirimo bafite ingengabitekerezo cyangwa bashaka kubitoza abana urebye mu gihe kirekire ubuhemukira abantu no kuvuga ngo ku rwego rw'umuryango rero habaye iyo drive habaye icyo uko gutekereza tukabiganisha mu byo dukora ukabwira umwana uti nubona ibi bintu bikuganisha habi bishobora kugushyira mu kaga cyangwa ukazanagasaziramo cyangwa byakubuza amahirwe y'ubyihorera kurikiza ibyiza ni nayo gahunda ya ndi umunyarwanda ni gahunda z'ubumwe n'ubwiyunge ibyo byose aho biganirirwa igishimishije nuko niyo haba musobanya n'abantu batangiye kubyibonera niyo yaba ari batoya arakubwira ariko ibyo bintu ku ishuri batubwiye ko turi abanyarwanda ukabona umwana muto w'imyaka 7-8 yabihagazeho ni ikintu rero tubona cyubaka icyizere mu bantu none mbaza honorable ko tubona hari abantu bagenda bapfobya rimwe na rimwe bifashije imbuga nkoranyambaga n'abahanze y'u Rwanda mu Rwanda kandi usanga ari n'aba bantu bakabaye bagize umuryango ibi byo mu bivuga hiki icyo navuga kuri bariya bagenda bahakana Jenoside yakora abatutsi cyangwa se banayipfobya nyine birakomoka kuri bya bindi bigishijwe harimo ababibayemo kuko Jackie yari amaze kubivuga mu by'ukuri ubundi abategura umugambi wa Jenoside nk'uko no mu Rwanda abateguye umugambi w'abandi bavuze abacurabwenge ba Jenoside yakorewe Abatutsi bateguye ubundi n'uburyo bazayihakana rero icyo numva njyeho ngo twakora no gushyira imbaraga mu kubarwanya urabivuze neza hari ababikora bifashije imbuga nkoranyambaga bakandika bakabivuga cyangwa bakabyandika icyo numva ngiye nakangurira abantu aba urubyiruko kamere ku rubyiruko urubyiruko nuko bavuguruza barashaka kugoreka amateka none twebwe urubyiruko rwacu ndetse n'abakuze tukandika tukagaragaza natwe amateka y'ukuri bakandika natwe tuzi kwandika tukandika tukavuguruza bira bavuga bitari byo tukagaragaza ukuri kuri Jenoside yakorewe Abatutsi ariko ikindi navuga kuri bara babikora ntago babikora bayobeye ko Jenoside yabaye ko Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye ku manywa y'ihangu abayikoze bamwe barayemeye abayiteguye bakayishyira no mikorwa barayemeye isi yose yarayemeye kuko yakozwe ku manywa yujuje ibyangombwa byose by'uko yateguwe kuko habaye umugambi wo kurimbura Abatutsi rero bari abahakana Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se bagapfobya babikora babizi babishaka mu by'ukuri wenda niba navuga bamwe hari mwipfunwe bamwe hari mwipfunwe ndavuga cyane cyane nk'abana b'urubyiruko hari mwipfunwe baterwa nabo mu miryango yabo bakoze Jenoside ariko hari no kubitozwa namwe mu miryango yabo n'icyo nasaba rero abakiri bato urubyiruko no kwitandukanya n'ibyo bikorwa bibi nigeze gutanga urugero mu kanya rw'utari umwana utarabashe kwitandukanya nabyo bimugira ingaruka mbi ruha rubyiruko rero rukwiye kwishaka mwembaraga rukitandukanya na biriya bikorwa bibi kuko hari urubyiruko mwarabibonye muri iminsi ishize hari urubyiruko rwishatse mwimbaraga zo kwitandukanya n'ikibi hano mu mujyi wa Kigali mu mwaka ushize cyangwa wabanjirije muri buka ahantu bakuye imibiri yaranzwe n'umwana ubu ni mukuru ariko icyo gihe Jenoside yabaga yari umwana ariko aravuga ati icyo gihe nubwo nari umwana nabonye ahantu iwacu bashyize imibiri y'abantu bari bapfuye urwo ni urugero rwiza rw'umwana ubashe kwitandukanya n'aya mateka na bya bibi babatoza hari n'undi rugero ngiye rw'umwana nkiri umudepite nigeze twigeze kujya kwigisha n'iburasirazuba ndumva ari muri ngoma hari turi mu ishuri cyagiye muri buki ngiye nkabitekereje Jenoside yari yabaye nyinshi mu mashuri abadepite twagiye tujya kwigisha hirya no hino mu mashuri umwana umwe yaduhaye ubuhamya bwiza atubwira ukuntu nawe ngo papa we yari afunze ibyo Jackie yavugaga bagera ku ishuri bakabigisha amateka meza amateka nako y'ukuri ya Jenoside yakorewe Abatutsi ariko yagera mu rugo mama akamubwira ko impamvu se afunze ari Abatutsi baturanye b'abagome bamufungishe bamubeshyeye ariko umwana uko agenda yigishwa mu mashuri agenda amenya ukuri umwana natubwiye ngo yaje kwibuka asuze ubwenge inyuma umva Jenoside ngo yaba ari mutari nk'imyaka hagati y'itanu n'itandatu noneho ngo rimwe ajyana na mama we gusura papa we abaza mama papa we atari ko mama
nako mwabanje kwibaza mama we atundi ko muvuga ngo papa afungiye ubusa ariko kuko nibutse ko ari igihe koko nibuka papa yajyagazana ibintu by'inyama zivanze n'ubwoya n'ibintu biriho amaraso buriya byabaga byagenze bite atangira bibaza mama we akamucyaha finalmente umwana ngo aje gusura se arabimubaza abibaza se byaje kurangira ni kera hashize igihe byaje kurangira ngo se abonye ku mwana mutahuye asaba se asaba umwana imbabazi arirega yemera icyaha sarirega yemera icyaha abonye ku mwana yamutahuye rero izo ni ingero z'abana nk'uwo mwana yafashije se gukira ntago mvuga ko yakize icyaha ariko amufashe gukira ku mutima no kubohoka kumva ku cyaha icyo yakoze ari kibi akakivamo rero nasaba urubyiruko rwose nkomeje aho arabari mu Rwanda ari abatari mu Rwanda kwitandukanya n'ikibi ndetse nanabisaba nabibonaga icyo gihe mu munsi turi abanyarwanda twese nabibonaga mu ndorerwamo y'amoko bibonaga mu bwoko bw'abakoze icyaha cya Jenoside yakorewe abatutsi kwitandukanya n'icyo kibi iyo pfunwe ntiri kubata ira kubata ariko ko nta ruhare wagize muri Jenoside ko ari umwana mutoya urajya kwishyiraho izo nkora maraso waretse bakabazwa ibyabo urajya kubyishyiraho ujye kwishyiraho uwo mugogoro w'urwango bikugiraho ingaruka zo kuba byana gucika ukanabifungirwa ukajya kumara ubuzima bwawe bwose muri gereza njye numva rwose ntavuze byinshi icyo navuga kuri bariya abana ku rubyiruko nibishake mw'imbaraga zo kwitandukanya n'ikibi ariko no kubandi bantu bose b'abanyarwanda n'abanyamahanga nukuri umuntu wese ugaragaza ko Jenoside ifite ishingiro cyangwa se akayipfobya cyangwa se akayihakana bihanwa n'amategeko n'icyaha ariko nta naho byazaganisha umuntu nyamuntu akwiye kwitandukanya no guhakana no gupfobya Jenoside yakorewe abatutsi n'ingengabitekerezo Jenoside akitandukanya n'amacakubiri agashyira imbere ndi umunyarwanda bityo abana bacu abariho n'abazavuka tukazabaraga igihugu cyiza ukaba uvuga uti narabyaye nabyaye umwana uzakura akabyara akagira abuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi n'ubuvivure barangwa n'urukundo batazarangwa n'amacakubiri yego Theoneste ndagira ngo tugarutse hano gatoya utubwire ufatubwe ko ufite abana bakiri batoya uko biri kose ugihura n'abandi babyeyi mu nama z'ababyeyi ugihura n'abarimu ubona generation noya irimo abana bawe itanga icyizere ko ingengabitekerezo ya Jenoside amacakubiri urwango byahagaze murakoze rwose wenda kereka kubaye ari ukureba nabi kwanjye ariko njyewe wenda unabivuze wagira ngo hari byacitse ariko yo ndeba abana batoya yo ndeba abana bari hasi mbona njye batanga icyizere byose batandukanye na ninzira ababyeyi banyuzemo batandukanye okay ubwo nta nubwo bakira ababyeyi inzira basekuru banyuzemo na basekuruza itandukanye niyo natwe tunyuzemo nk'ababyeyi ntekereza ko azaba ari umuryango utanga icyizere ku Rwanda numva rwose numva ntabishidikanyaho abakabaye batanga icyo cyizere nibo ababyeyi birimo ravuga bafite imyaka 27 30 32 batazi neza Jenoside bayibonye amahushuka bari bakiri batoya kuba ababyeyi b'ubu ngubu bagezweho abarimo barabyara ubu ngubu bagifite ibikomere bya Jenoside swat babuze ababyeyi cyangwa se babuze abatante aba oncle muri Jenoside abandi no bafite ababyeyi bafunze kuba ari bo babyeyi bamara byara ubu ngubu icyo kizere cy'iyo generation ikiri ntoya kiracyari cyinshi kirahari cyane gusa birasaba none uruhare rwa buri wese kuko buriya ntekereza yuko ugiye kwigisha umwana ikibi ntubuze ingaruka kizamugiraho kandi uyu munsi nta nubwo uhuye n'umuntu wa hamwe n'ibyaha bya Jenoside nabakubwira ko byamugizeho ingaruka kandi kuko biragaragara ko byamugizeho ingaruka n'umuryango bikamugiraho ingaruka n'umuryango bikawugiraho ingaruka ubwo ntekereza yuko n'uwaba kibifite n'uwaba kibitekereza burya hari ibyo ubwirwa hari n'ibyo wigira hanze ni nabyo byinshi burya ibyo wigira ku maso yawe cyo nakwita inararibonye gusa wenda icyo numva navugaho hari ukuntu sije cyangwa ikiganiro kirebana na Jenoside gisa nk'aho kigiye guhinduka
tabu cyangwa nkaho kukivuga ukabona bisa naho biteye impungenge ngiye mbona ari ikiganiro gikwiye gufunguka kikajya no mu bushakashatsi kuba arimo kigakorwaho ubushakashatsi kuko buriya ubushakashatsi cyangwa gutanga ama sujet abana bakazandikaho nabwo bigaragaza ngo se society bibonite naho wundi twebwe hari ukuntu tugera gutya wajya kuvuga umuhutu ukavuga ati abaturanyi bacu wajya kuvuga uti mureseka ko abatu wa muntu wacu mu byukuri ntabwo bitanga icyizere kuko ibyo ngibyo ni code wenda zikoreshwa uyu munsi ariko kubana batoya sinzi icyo bazavuga kuko icyo bahuriyeho ni ubunyarwanda natwe cyo duhuriyeho mu byukuri umunsi ni ubunyarwanda ariko ntekereza yuko hakwiye kubaho imfashanyigisho hakabaho ibiganiro hakabaho inyandiko bagatanga mu bana nkuko bandikaga bakame bagatanga ibiganiro mu bana none mu byukuri ukavuga ati niba ikintu gitambutse mu buryo akademiki kizasomwa kuko buriya n'ingengabitekerezo burya ushobora kuba uyifitemo nta wajya gupimamo ngo ayikuvanemo nk'uko bapima covid cyangwa iki kandi ntibikuvuga ko kuvuyemo ariko nari ikintu gitatambutse mu ruhame ngo gisomerwe mu ruhame hakaba hari amatsinda runaka aravuga ati ariko isosiyete yaba bana irabibona ite hagatanga none bitewe n'ibitekerezo by'abana hagategurwa imfashanyigisho yego kuri abo bana ni ikintu gisaba ababyeyi cyane cyane gisaba abarezi igihugu cyo ni inshingano kandi ariko ntago igihugu cyo n'uburezi n'ubwo igihugu birumvikana ariko politike irabishyigikiye ariko kigafunguka hagafunguka bikaba ikiganiro kandi wakiganiraho umuntu akumva ko yisanzuye kuko hari n'umuntu ashobora gutinya kubivuga kuko yumva ko ati nimvuga Jenoside gusa sinjye yakora abatutsi kiraba kibaye ikibazo ninyivuga sinshyiraho n'icyenda na kane nabwo kiraba kibaye ikibazo ukabona abantu mu by'ukuri barayitinya ariko ikwiye gufunguka abantu bakayivugaho abantu bakabiganiraho none akaba nabwo hagaragara za terime cyangwa za nyito zikwiye guhabwa Jenoside cyangwa zihabwa Jenoside yakorewe Abatutsi yego honorable hari wagarutse ku bapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi bifashishije imbuga nkoranyambaga bamwe mu bakoresha izi mbuga nkoranyambaga n'urubyiruko ruri mu muryango izi mbuga nkoranyambaga zigira influence nini cyane usanga niba ari umustari runaka ufototanyije umwambaro washaka kuwambara niyo hagaragaye rero ufite ingengabitekerezo ya Jenoside cyane cyane apfobya Jenoside yakorewe Abatutsi usanga bifata attention y'uwo mwana iyo ari umwana rutagize amahirwe yo kumenya ukuri kuri Jenoside yakorewe Abatutsi usanga nyine atangiye kuyoboka ya nzira ya wa muntu upfobya mumo murakora gute nyine kugira ngo aba urubyiruko ruri mu muryango rubashe kumenya makuru cyangwa rubashe no kumenya amateka neza Jenoside yakorewe Abatutsi atari amateka bagiye kuvana ku mbuga nkoranyambaga kubahakana n'abapfobya murakoze cyane hari gahunda zitandukanye leta yacu yashizeho cyane cyane hari nko gahunda ya Ndumunyarwanda ubundi gahunda ya Ndumunyarwanda mu by'ukuri murabizi ko imaze igihe mu gihugu cyacu yashyirwa imbaraga cyane na Unity Club Intwara Rumuri ariko yaramanutse igera mu mudugudu ndetse icyifuzo nuko igera no mu muryango bakicarana n'abana umuryango wose bakicara hamwe bakaganira bakabwira za abantu kuri ariko nkuko mwari mvuze muti se murabikora hiki icyo ubuyobozi bukora cyane cyane ndavuga wenda nk'ubuyobozi bw'ibanze bubana n'abaturage umunsi ku munsi habaho gukurikirana uko iyo gahunda ya Ndumunyarwanda ikorwa kuri buri rwego haba hariho hashyizweho amahuriro y'umwe n'ubwiyunge haba ku rwego rw'akarere ku rwego rw'umurenge akagari ndetse n'umudugudu ariko murabizi ko hari n'inzego zitandukanye nk'amasibo buno mu masibo muzi ko buri cyumweru buriya mu nzego z'ibanze habamo inteko y'abaturage muri za nteko z'abaturage rero hashyizweho gahunda y'uko bagomba kujya bagira umwanya bakaganira kuri Ndumunyarwanda baganira ku mateka yabo bivuze ngo rero ruriya rubyiruko rurigishirizwa mu muryango mbere na mbere mu muryango niba batabashe kuhabonera amateka uko akwiriye ukuri uko bikwiye barabibonera muri izi ntego z'abaturage abari ku mashuri nk'uko byigeze kuvugwa barabyigira ku mashuri
mu byukuri birasaba ufatanye bw'inzego zose ko twigeze kubivuga ariko gahunda zo ziriho hari namahoro y'umwe n'ubwiyunge hari gahunda yamvura nkuvure hari amakrab hari za krab z'umwe n'ubwiyunge yaba mu biga mu rugiriko rwiga no mu batiga mu byukuri hashyizweho uburyo bwinshi cyane butandukanye ku buryo urubyiruko rubikeneye rutayoberwa ukuri rwamenye ukuri ariko nko mwari muvuze ku mbuga nkoranyambaga harabakigaragara koko bagihakana genocide yakora abatutsi bagapfobya genocide bakanayihakana ndetse hari n'abagaragara nk'ingengabitekerezo ya genocide kwigisha rero ni uguhozaho nigeze kubivuga ntangira ingengabitekerezo ya genocide n'urwango byigishwa igihe kirekire natwe nk'abanyarwanda tugomba gukomeza kwigisha tugashyiramo imbaraga kwigisha icyiciro umwana guhera mugana ni mu mashuri y'inshuke akagenda bwirwa ukuri kugeza igihe umwana w'umunyarwanda azumva ukuri kandi akagira imbaraga mu kurwanya abahakana abapfobya genocide turi kugana ku musozo madame Kamanzi kugira ngo umuryango wibuke ariko niyubaka uruhare rwawo n'uruhe nyuma y'imyaka 27 ndetse n'indi myaka iri imbere izaza uruhare ngira ngo twagiye tunarugarukaho muri iki kiganiro twese uruhare no gukomeza aya ndirimbo ngo dukomeze inzira twatangiye iyi gahunda turimo ya ndi umunyarwanda dukomeze dutoza abana batoya ababyiruka ubunyarwanda kurusha ikindi cyose kuko muri ubunyarwanda harimo kubifura gushyira inyungu rusange imbere kuruta iz'umuntu ku giti cye harimo kubaha abandi harimo gukunda u Rwanda no kururinda n'abarwo nukuvuga ngo ni gahunda yuzuye mbese tutoza abantu rero kuba abanyarwanda bakaba abantu bakagira ubupfura nk'uko mugenzi wanjye yigeze kubigarukaho hanyuma iby'ingengabitekerezo tubabwire ko nta soko igifite niba hari igihe babyumvaga bakanabigiriramo inyungu kuko hari n'igihe abantu bakoraga ibikorwa by'ubugome n'ingengabitekerezo bakagororerwa ngira ngo ubushakashatsi mu mazi iminsi musomba mwarabibonye rero iki gihe nta muntu kibyitayeho haba mu Rwanda ndetse ahubwo bimwe bigize icyaha bigize elements z'ibyaha ni ukuvuga ngo ni ibyaha ubukoreye u Rwanda n'abanyarwanda ariko ni ibyaha ubukoreye isi yose ku buryo ushobora kubikurikiranwaho ahubwo bikaguteza akaga rero nicyo twabwira abantu ingengabitekerezo rwose nta kuyishyira mu muntu ubumuhemukiye ubumwangije umutima uba wishe ibindi bintu byiza yagakoze kandi nta soko nta muntu ubyitayeho hanze ahubwo abantu bahagurukiye gufasha u Rwanda bahagurukiye gufasha isi yose kuko iki ni icyaha gikorerwa isi kugira ngo bayirwanye rero twarera abantu bazima bazana ibintu byiza ku isi bagira umusaruro uhindura isi mu buryo bwiza kuruta kwangiza no kwica abantu murakoze cyane ndabashimiye ku mwanya mwaduhaye akadushimira cyane Kamanzi Jacqueline umunyamabanga nshingwabikorwa inama y'igihugu y'abagore turamushimiye ku mwanya yaduhaye tunashimira kandi honorable Mureshya Nkwano Marie Rose ni umusenateri turabashimiye cyane tushimire kandi na Karenzi Theoneste watanze ubuhamya warokotse turabashimiye cyane mpite nshimira na Yvonne Ingabire twabanye muri iki kiganiro rero Yvonne nawe ndagushimiye cyane reka tubaraha rero dusoreza ikiganiro cyacu mbashimire genari bonaventure cyubahiro ibihe byiza.